Murungi naryoherwe se ubwo kuko bari mu make. Ufite umugore n'abana bangahe? Iyo umuntu ukora ukora rakose. Ukosa n'ukora ntabwo wakora wakosa uta. Murungi Sabin ni izina rinini kandi rimaze kwigarura imitima y'abatari bake mu itangazamakuru. Igitangazamakuru cye cya Isimbi TV kiri mu bya mbere bifite ubwamamare bw'agatangaza ndetse bigari mu Rwanda. Ni umunyamakuru ukomeye ndetse nanavuga ko yagiriye umumaro ukomeye itangazamakuru muri rusange. Ariko nanone hari abandi bamufata nk'umuntu utari nta makemwa, umugambanyi, umuhemu, indyarya, umutekamutwe n'andi mazina menshi. Bitewe nanone na saga zagiye zivuka z'ibibazo bitandukanye yagiye agirana n'abantu batandukanye muri uru ruganda. Urugero ni nk'ubwo yatandukanaga n'umunyamakuru Jado wa Iris TV. Hari byinshi yamuvuzeho bitari byiza ku izina rye. Yagiye kandi anurwanurwa kugirana ibibazo na Yago, nubwo kugeza ubu bivugwa ko biyunze, umubano wabo ukaba umeze neza. Sabin yongeye kugarukwaho cyane mu bitangazamakuru byo mu rwa Gasabo mu minsi mike ishize, ubwo yasohoraga inkuru y'umukobwa witwa Firidausi wabyaranye na Ndimbati. Ibintu byarushijeho kuba bibi aribasirwa cyane ku mbuga nkoranyambaga, ubwo uyu Ndimbati mu rukiko yamije ko Sabin ari we wamugambaniye ndetse ko yanamwatse ruswa ya miliyoni 2 kugira ngo atamushyira hanze akayimwima. Dore uko byari bimeze. Akimara kumutwara umunyamakuru witwa Murungi Sabin arampamagara arambwira ati ufite inkuru yawe urampa miliyoni 2 hanyuma niba utazimpaye ubwo nyine urajya ahagaragara. Gusa ariko nanone amwita umuhemu cyangwa umugambanyi ni ibitekerezo byabo bwite, kuko akenshi nyine babivuga nta gihamya ifatika batanze. Birashoboka ko byaba ari byo cyangwa ntibibe byo. Gusa ibyo byose ntibikuraho ko ari umwe mu banyamakuru bakunzwe n'abatari bake mu gihugu kandi ufite abafana benshi. Ni nayo mpamvu mu cyegeranyo cy'uyu munsi naguteguriye byinshi ku buzima bw'uyu mugabo, amateka ye kuva mu bwana bwe kugeza uyu munsi, urugendo rwe mu itangazamakuru, ibintu bibabaje byamubayeho, ibyo akunda, ibyo yanga, amashuri yize, ibidasanzwe byamuranze, ibijyanye n'umuryango we n'ibindi byinshi byerekeye ubuzima bwe bwite. Ese mu buzima busanzwe inyuma ya kamera na mikoro za Isimbi TV atari mu kazi, Sabin abaye hate? Ibyo nibyo ngiye kukubwira nonaha. By'umwihariko ariko iki kiraza kuba ari ikiganiro kigaragaza video cyangwa amashusho y'uyu mugabo ubundi utajya wigaragaza kuri kamera kimwe na bamwanafunzi, kugeza n'ubwo hari bamwe bazi izina rye ariko batazi isura. Ikaze rero muri ikiganiro nitwa Oscar. Dushime. Nitwa Munyengabe Sabin Murungi, aba ndi umunyamakuru. Aha, wowe udukurikiye wakibaza uti ubundi mu by'ukuri Murungi Sabin ni muntu ki? Ni umugabo w'igikara. Wambara rinete. Ikindi nibyo ngibyo. Cyane cyane wenda mu mico cyangwa uwuri we bitandukanye n'itangazamakuru bakomenyereye. Uyu munsi tuzi Sabin nk'umunyamakuru wa Isimbi TV akaba na nyirayo. Gusa ibijya gushya bibanza gushyuha kandi buri kintu cyose kigira intangiriro. Nawe yanyuze ku bitangazamakuru bitandukanye kugira ashinze Isimbi TV. Natangiye itangazamakuru mu 2010. Natangiriye ku nyarwanda.com. Natangiye ndi umunyamakuru, bigeze nyuma nza kugirwa editor, nabaye news editor mu 2012, amaze hafi imyaka, donc ni imyaka 2. Nyuma narakomeje ndakora, ubwo twakoranaga bagiye bavamo, noneho nsa n'uhagarariye timu y'amakuru. Nyuma mu 2014 itangira ndahava njya gukorera igihe ari naho. Ese wari uzi ko buriya Sabin yanakoze kuri radiyo? Uhise bibaza iyo ariyo. Mu 2014 nakoze igihe amezi make kuri Magic FM nka radio presenter, nyuma nyine ntibyakomeza ngaruka muri bya bindi nabagamo ari nabyo nkora. Akomeza avuga ko itangazamakuru rikorera kuri murandasi ari naryo abarizwamo rimaze gutera imbere cyane ndetse ko ryanahinduye byinshi. Itangazamakuru riri rya rikorera kuri internet riri gutera imbere cyane ugereranyije no mu 2008 ari nabwo ibinyamakuru bya mbere byatangiye gusohoka rikorera online. Hari iterambere rikomeye rigaragara ku buryo byumvikane ko nko mu myaka nk'icumi iri imbere tuzabona ikintu gikomeye cyane.
no kuvuga ikintu kimwe mbona mu gihe mazemo nuko itangazamakuru rikorera kuri internet ryafashije igihugu kumenyekana cyane hanze. Uyu mugabo gabona ko itangazamakuru ry'imyidagaduro mu Rwanda ryateye imbere ariko ko ritaragira ku rwego rushimishije. Itangazamakuru n'imyidagaduro naryo riri ku rwego rwiza, sibyo ko rudashimishije, habamo utubazo, habamo ibyiza, ariko hanini usanga ari ibibazo. Impamvu hagaragaramo ibibazo cyane n'intege nke mu bunyamwuga bwa bamwe nuko abantu babikora ahanini ntago babyize, ahanini ntibanize, nta bumenyi bafite. Gusa ariko nubwo atunga agatoki abandi badafite ubunyamwuga cyangwa bagoreka inkuru, birasa naho ari ugukura umugogo mu jisho rya mugenzi we, nyamara atabanje kureba uburimo rye, kuko nawe muri 2015 yakoze inkuru yashinjwe kubamo ubunyamwuga hafi ya ntabwo, ndetse yamuteje ibibazo ubwe ndetse n'igitangazamakuru yakoreraga cya igihe.com, kuko baje kuregwa baranatsindwa bafatirwa ibihano bikakaye. Uti byagenze gute? Ku itariki ya 4 Kanama muri 2015 umunyamakuru wa igihe.com Munyengabe Murungi Sabin yanditse inkuru kuri Miss Teta Sandra ifite umutwe ugira uti ubucukumbuzi ku bujura, ifungwa, ubutiriganya, ubwambuzi no gukundira kuri Miss Teta Sandra. Iyi nkuru Teta Sandra yavuze ko ikubiyemo ibinyoma, kurengera no kumutesha agaciro n'ibindi. Nyuma yo kubabazwa n'ibyamwanditsweho, Teta Sandra yitabaje urwego rw'abanyamakuru bigenzura Rwanda Media Commission cyangwa se RMC mu magambo y'impine kugira ngo rumurenganure. Ibi byatumye ikinyamakuru igihe.com n'umunyamakuru wacyo Murungi Sabin bafatirwa ibihano na RMC kubera inkuru yanditswe kuri Miss Teta Sandra wareze iki kinyamakuru n'umwanditsi wacyo abashinja gukora inkuru igaragaramo imvugo zigamije gusebya kandi itarimo ubunyamwuga, bityo uru rwego rutegeka ko igihe.com bakandika inkuru ivuguruza ibyanditswe kuri Teta no kumwishyura miliyoni enye nk'indishyi zo kumusebya. Nyuma y'ibihano ikinyamakuru n'umunyamakuru wacyo bemeye gusaba imbabazi no kwandika inkuru ivuguruza ibyanditswe. Gusa cyaba ikinyamakuru ndetse n'abandi bantu bafite aho bahurira n'itangazamakuru hamwe n'imyidagaduro ntabwo bishimiye iki cyemezo cyo gucibwa amafaranga kwa igihe.com angana gutya miliyoni enye zose. Uracyakurikiye Mbagariye TV, ndacyari kubwira byinshi ku buzima bwa Murungi Sabin. Buriya mbere y'uko ashinga Isimbi TV yari afite inzozi zo kuzagira igitangazamakuru cya mbere gisumba ibindi ndetse kiri ku rwego mpuzamahanga. Inzozi bisa naho yatangiye gukabya. Bikomeje kugenda neza nyagasana kama umugisha, imyaka ikurikiyeho nk'itatu nazaba ndi muri kimwe mu binyamakuru mpuzamahanga inshallah. Reka noneho duse n'abahindura ingingo. Murungi Sabin mu rukundo yashakanye n'umugore we witwa Raisa. Kimwe n'abandi benshi, ubukwe bwe bwabanjirijwe no gusezerana imbere y'amategeko cyangwa se mu murenge. Ubwo nanze kuvuga bose kuko hari n'abandi basezeranira mu karere, urugero rwa hafi nk'umuhanzi Emmy uherutse gukora ubukwe. Ku cyumweru tariki ya 16 Nzeri muri 2018 ku mbuga nkoranyambaga hakwirakwijwe ifoto igaragaza Murungi Sabin hamwe n'umukunzi we Raisa bamaze gusezerana imbere y'amategeko bafashe icyemezo cyemeza ko babaye umwe. Munyengabe Murungi Sabin icyo gihe wakoreraga ikinyamakuru igihe.com mu gisata cy'imyidagaduro ndetse akaba n'umusesenguzi mukuru w'imyidagaduro kuri iki kinyamakuru, yasezeranye imbere y'amategeko n'umukunzi we Raisa Gasagire. Bari bamaze igihe kitari gito bakundana. Nyuma yaho baje no gusezerana imbere y'Imana bakaba kuri ubu babana nk'umugore n'umugabo. Sabin avuga ko ngo yaryohewe no kurongora. Umuntu urongora naryoherwe se ubwo koko aba ari mu make. Ndetse ngo hari ibintu bitatu yungukiye mu rushako. Nararyohewe. Icya mbere wararyohewe. Narahiriwe. Icya kabiri ndishimye. Icya gatatu urishimye. Ibyo mvuze koko ni ibyo bitatu nibyo wagendeye gukora ibyo biganiro. Utambaje impamvu naryohewe. Oya buretse buretse kandi turi kuganira. Iyo usuye imbuga nkoranyambaga za Murungi Sabin, igikomeye cye wumvaho ni ijwi rye mu biganiro aba yakoranye n'abantu, gusa iby'ifoto ye cyangwa isura byo ntiwakirushya urebaho ntabyo wabona. Cyakora cyo ajya anyuzamo rimwe na rimwe nabwo gake gashoboka agashyiraho amashusho y'umugore we, gusa iby'abana byo ntajya bitangaza na gato. Gusa amakuru namenye ngo ni uko ari uwo baheruka kwibaruka vuba. Ufite umugore n'abana bangahe? Oya ntabwo ari benshi. Hari undi ariko ngo muheruka kwibaruka mutoya. Mu buzima bwe bwite Murungi Sabin na Chita
ni inshuti magara mu buryo bugaragarira bose. Muri make bameze nk'agati k'inkubirane, kuko kenshi aho sabari na cita bahari ndetse no mu buryo bw'akazi bakorana cyane kandi bya hafi ikiganza ku kindi, haba mu gukoresha nyama interview, guhana abatumirwa n'ibindi byinshi. Turi kuganira. Reka dukomeze, reka nkubaze. Umeze neza? Meze neza cyane. Biragenda? Bitaraba. Umugore n'abana baraho? Baraho. Mu buzima busanzwe, Murungi Sabin ngo ni umuntu ubabara kenshi. Ndi umuntu ubabara kenshi. Ubabazwa n'iki? Nibyo mbona. Abakurikiranira hafi Sabin, ubwo ndavuga abafana be cyangwa se n'abatamufana ariko bakurikira ibikorwa bye bya buri munsi, bamuzi ikindi kintu kidasanzwe. Uzi icyo ari cyo? Ni agatwenge ke. Nyuma ya Yago, Irene, Kadafi, DJ Brian n'abandi, Sabin nawe ashyirwa ku rutonde rw'ibyamamare by'ino mu Rwanda bifite agatwenge gasekeje. Umwanya wa cumi w'abasore ari mu Rwanda bagira igitwenge gisekeje turasanga umunyamakuru Murungi Sabin. Naho ku bijyanye na kesi ya Ndimbati wamushinja ubugambanyi mu rukiko ndetse n'abandi bamushinja amakosa atandukanye, hari akamisaje kihuse abagenera. Ubutumwa naho Abanyarwanda ni uko icya mbere ni uko bakomeza gukurikirana akazi dukora bakadukosora, kuko ahanini iyo umuntu ukora arakosa, ukosa n'ukora ntabwo wakosa utakoze. Ngayo nguko ngibyo bya Murungi Sabin ukunzwe n'abatari bake mu Rwanda. Kora subscribe tujye tubana buri munsi. Nitwa Oscar, dushime na utaha, Imana ibarinde.